Nsengimana helamani wasimbuye nsayimana karekisite sankara ndetse ku buvugizi bw'umutwe w'iterabwobo wa efereni ubwo yabisobanuraga ku byaha bibiri akurikiranweho birimo kuba mu mutwe w'iterabwoba yasutse amarira asabimbabazi ku byaha akurikiranweho urugero ko rwihariye rw'urukiko rukuru ruburanisha ibya mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka ruherereye mu karere ka nyanza ni rwo ruri kuburanisha urubanza ruregwamo rusesabagina pawa wabaye umuyobozi w'impuzamashyaka ya emmerisede nsayimana karekisite sankara wabaye umuyobozi wa fline na helman nsenga imana wamusimbuye n'abandi cumi n'umunani bashinjwe ibyaha bifitanye isano n'iterabwoba mu iburanisha ariheruka bushinjacyaha bwasabiye nsenga imana helman cy'imyaka makumyabiri ku byagukiranweho uyu musore w'imyaka mirongo ine n'umwe y'amavoko washinjwe ibyaha bibiri birimo kurema mutwe winga butemewe bute cyangwa bute se kujyamo no kuba mu mutwe w'iterabwoba nsenga imana helman yavuze ko yibaza impamvu yasabiwe imyaka myinshi kandi yarasobanuye uburyo yabaye muri efalini n'uburyo yafashwe yagaragaje ko ubwo yafatirwaga muri repubulika demokarasi ya kongo yagejejwe mu rwanda ari kumwe n'abandi basaga magana ane bazanye kandi babarizwa aga muri efalini kandi bo batigeze bakurikiranwa yagize ati numvise barasabe igihano cy'imyaka igera kuri makumyabiri ariko ntibaze impamvu basabiye iyo myaka ingana gutyo ubwo nagerega mu rwanda n'arindi kumwe n'abandi bagera kuri magana ane bari muri efalini na merisede n'arindimu abo bantu ndetse bamwe muri bo nibo mwagiye mugaragarizwa amazina yabo n'inshingano zabo ariko abo bantu kugeza uyu munsi ntabere twamaranye iminsi imutobo baraza bamvanamo undi umwe njye nibaza umutwe nari indimu abandi batarimo bikanyobera ariko ku bw'amahirwe twaje hano ni ubutabera ndetse ubwo imyaka makumyabiri n'imiyemezabir nzayikora ubushinjacyaha bwa sabein nsinga imana hermani imyaka makumyabiri buvuga ko bishingiye ku itegeko ryo mu bihuma cumi na kabiri ryashyiragho igitabo cy'amategeko ahana agahanishwa imyaka icumi y'igifungo ku cyaha cyo kwinjra mu mutwe wingabutemewe ndetse no ku cyaha cyo kuba mu mutwe w'iterabwoba kigahanishwa ingingo ya cumi nmunani iyitegeko ryo mu bihumbi bibiri na cumi n'umunani ryerekeye kurwanya iterabwoba hagahanishwa igifungo cy'imyaka makumyabiri icyo gihe ubushinjecyaha bwari bwasabye urukiko ndetse gushingira ku bimenyetso byatanzwe bukemeza ko nsenga imana hem atemera ibyakurikiranweho kuko ukwemerako gushidikanya inkwaho nsinga imana helman yongeye kuvuga ko ibyo aregwa byo kwinjira mu mutwe w’ingabo zitemewe atigeze abihakana cyane ko yabaye muri fln akanebera umuvugizi yanasobanuye ko icyo atumvikanyeho n'ubushinjacyaha ari ukuba mu mutwe w'iterabwaho wa emerside fln ahubwo agahamya ko yinjiye muri emerside hari umuyobozi w'ishyaka ryashinzwe na sankara nrm ryabarizwaga muri emerside mu kwiregura ndetse ku busabe bwo bushinjacyaha bwo gufunga imyaka makumyabiri nsengeimana Herman yatangiye asaba imbabaza abanyarwanda yagize ati mu mubyukuri ngewe ndi umunyarwanda kandi navuke mu rwanda ndererwa mu rwanda kandi ndahakurira ndi umunyarwanda ntabwo mu buzima bwanjye cyangwa se no mu mibereho yanjye nigeze nteganya kujya muri efalani cyangwa se muri merisede ariko nabyibonye mo gutyo nyine nta kintu nabihindura aha rero turi ni mu rubanza kandi habereyemo kumvikana ndetse kw'abantu n'ibintu ibintu bibi byakorewe abanyarwanda bigakorwa na efalini kandi wenda narindimo nubwo nta ruhare rugaragara nigeze mbigiramo akomeza kugenda avuga ati ubwo arageze ku ngingo yo kujya muri efalini tengimana hermani yahise asuka amarira menshi imbere y'abacamanza agaragaza ko ibyabaye mu uruhare umucamanza muhima antoine yahise amubwira kunywa amazi ndetse iburanisha rirakomeza yakomeje agira ati nasoza nsaba imbabazi abanyarwanda muri rusange abanyumva ndetse muri ibi bintu byambayeho ntarigeze mbitegura nasoza mbasaba imbabazi umuntu uri hamwe muzakoresha ubushishozi ndetse mukurikije ibyo mwumvishe, n'ibyabaye n'ibisobanuro twari twatanze kugira ngo muzatange ubutabera bwuzuye kandi bubereye buri wese tsega imana yavuze ko ibyo kwishyura indishyi ndetse yazaba abirenganiye kuko atigeze ageraho ibyaha byo kwangiza gusahura no kwiba imitungo y'abaturage byabereye kandi umuntu akwiye kwishyuzwa ibyo yariye nsenge imana yasutse amarira imbere y'urukiko anasaba imbabazi ku byaha ashinjwa reka dukomeze tukugezaho n'andi makuru menshi agiye atandukanye ariko kugenda avugwa mu rugi mu bworo bubahya hano mu rwanda mu karere k'ibihagabigari ndetse n'ahandi hose muri rusange reka dukomeze tukubwire n'andi makuru menshi agiye atandukanye ari kugenda avugwa reka nkubwire ko nsayimana karikisite cyangwa se sankara yashyiriye ko paul rusesse abagina na leta unaniro yabaye irategeka weson ibateguye ibitero byo kuburizamo amatora nsayimana karikisite wakoresheje izina rya sankara mu bikorwa by'iterabwobo byakorwe n'umutwe yabarizwagamo emerisedefu alain yavuze ko ibitero byagabwe ku butaka bw'u rwanda n'abarwanya baho byatangiye gutegurwa na paul rusesse abagina afatanyije na leta unaniro yabaye irategeka mbere y'uko uyu mutwe ushingwa ni mu bimenyetso bishya byagaragajwe na sankara mwiburanisha haryo ku uruyu wa gatatu tariki ya makumyabiri na gatatu kane na bibiri na makumyabiri na rimwe ubwo urukiko rukuru mu rugereko ruburanisha ibyaha mpuzamahanga n'ibyambukiranya imipaka rwa rwamuhaga umwanya ngo asobanure ndetse agira avuga ku gifungo cy'imyaka makumyabiri n'itanu hasabiwe n'ubushinjacyaha mu bya cumi na bitandatu byagaragajwe n'urukiko nk'ibyo bushinjacyaha bukurikiranyeho nsabimana alixde sankara ndetse reka tukwibutse ko harimo ikijyanye n'iterabwoba ku nyungu za politike ubushinje cyah bwavuze ko ndetse umugambi mugari wa mrsd fln wariwo gukora ndetse iterabwoba bica abaturage nk'inzira yo kugira ndetse ngo bahatire leta y'u rwanda kwinjira mu mishyikirano sankara yavuze ko ibyakozwe n'abasirikare bahagabye ibitero mu rwanda byari binyuranye n'umurongo mugari wa mrsd yavuze ko amahemeremezo ya mrcd harimo ukurie ubutabera ho bumwe n'ubwiyunge ndetse mu moko y'abanyarwanda nta kuvangura ubwisanzure bw'abanyarwanda kubahiriza uburenganzira bwa muntu ati ntabwo rero waba ufite amahame nkaya ngaya go ni urangiza gutegeka abasirikare bajye kwica abaturage kandi urimo kurwanira abaturage niyo mpamvu nk'uko ntahwemye kubibabwira bibabwira urukiko abakoze biriya babikoze banyuranyije n'umurongo mugari wa mrcde sa imana kalise yavuze ko coloneli sina bernabe uzwi ku izina rya moran ari nawe wari uyoboye ibitero mu rwanda yafatiwe ibihano byo mu rwego ndetse rw'ubukungu aho hari amafaranga y'imwe avuga ko we n'umunyapolitike na be batabaga mu ishyamba ngo babane n'abarwanyi ndetse ahubwo babaga mu bihugu bi bibacumbike ati igikorwa nka kirya cyakozwe na morani coroneli sina yobye berinabe cyo gutwika imodoka z'abasivile ku mugaragaro ndetse cyari gikorwa kidushyira ku ndetse mu kaga twebwe imbere y'abandi bose n'abandi bose nk'uko twebwe dukorerwa dosiye ndetse zituma leta yashyiraga kuri ibyo bimenyetso by'umwihariko rero ho ikabazanira ibihugu bicumbikiye kugira ngo bidufaze kandi nibyo byambayeho muri komore mu birwa bya komori yakomeje agira ati abaje kumfata abaje bitwaje amafoto ya ziriya modoka zatwitswe ati dore umuntu umucumbikiye ndetse uwo ari we bati nikihebe cyatwitse imodoka niyo mpamvu nabwiye urukiko nti morani amaze gutwika ziriamodoka njewubwanew'ubwanje nie nje wamwibwiriye niyo utwambuye ishati y'aba y'abarevolutionari twambitse ishati byihebe kuko ntahantu wahera usobanura ko wagiye gutwika imodoka z'abaturage nzahemana kalexe yavuze ko ibyakozwe na morani nta nyungu n'imwe bari babifitemo yaba inyungu ya politike cyangwa se y'amafaranga umucamanza yahisaba bazasankara niba ibyakozwe na morani batemera kubiryozwa nkaba hari abayobozi be cyane rwose nyako aba president ntabwo nigeze mihakana ati ntabwo nigeze mpakana mpakanakuryozwa biriya bintu ahubwo icyo mpakana nuko ntigeze ntanga amategeko yo gukora biriya bintu kandi n'ababikoze ndetse babikoze banyuranyije n'amahame yacu ntabwo mpakana kubiryozwa nanabivuze mu rukiko ntibiriya bakozwe ati kandi nari umuyobozi umugambi kugaba kugabanya ibitero ku rwanda rusesa rusesabagina abutange mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu ko ndetse uruhare rwe mu bitero byagabwe ku rwanda ndetse rutari ruri gucura umugambi ndetse kubiga ahubwo yinjiye mu mugambi nyuma ati niyo mpamvu ahubwo amahirwe naguye mu nyandiko igaragaza ndetse uko uwo mugambi watangiye gucurwa mu bihumbi na cumi na gatandatu gucurwa na seneride na rusesabagina ngewe nkiri muri arense nkiri kumwe na Nyamwasa na kayumba Nyamwasa nsakara avuga ko mwiburanisha ryatambutse yabwiye urukiko ko ndetse umugambi mubisha wa paul rusesabagina na seneride watangiye gucurwa mu bihumbi na cumi na karindwi ariko ngo yeguye kuri iyo nyandiko muri sisiteme igaragaza neza uwo mugambi watangiye gucurwa mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu urubanza rwakomeje ndetse bagenda bavuga byinshi cyane ku bijyanye n'abagabo babiri kugira ngo tuzakomeza ikindi gice tubabwira uburyo iburanisha ry'uyu munsi ryagenze aho tuzakomereza ku mugambi wo kugaba ibitero ku rwanda aho paul rusesse abageni yawutangiye mu bihumbi bibiri na cumi na gatandatu ndetse tugenda tukubwira byinshi cyane bijyanye n'uko paul rusesse abageni yateguye uyu mugambi ni ngombwa gucikwa rero niyo mpamvu wifuriza kuba badukurikirana kuri facebook kuri Twitter kuri instagram ndetse n'ahandi henshi hagiye hatandukanye hose kumbuga nyambaga turahari ni imboni tivi andikamo imboni tivi ukurikije ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye turi kugenda tubategurira nako kandi mukomeza kugenda muryoherwa n'andi makuru menshi agiyeatandukanye bagizwe muri kano kaanya kugira ngo mugizweho amakuru menshi kandi meza ari kugenda avugwa imana ikomeze kubarinda mukomeze kugira ibihe byiza ingni mboni tv aho mugezweho amakuru menshi ag atandukanye kandi mashya aba ari kugenda avugwa nucikwe no gukora subscribe no kunyeganyiza kukazogera ndetse ukamenyeshwa makuru yose tumaze amakuru yosetumaze mu buryo bweruye ndetse tumaze kuyatunganya kuyatunganyauko yakabaye nipolitike mikio y'imyidagaduro udushya n'ibindi byose bigiye bitandukanye ntabwo rero ukwiye kuzajya ucikwa no gukurikirana ibiganiro byacu byose byiza biba bigezweho kuri atanu hano kuri mboi tv mwakoze cyane Imana ibarinde muhahe muronkere reka twizere ko mwageze mu murugo amahoro